turagereranya n'abantu bagira ubuntu kubwo kwizera. Bibiliya ni kwitubwira ngo twagira ubuntu kubwo kwizera. Bamaze kugira ubuntu kubwo kwizera binjira mu nzu y'Imana. Bamaze kwinjira mu nzu y'Imana ariko binjira badasize byose. Kandi Yesu we yaravuze ngo usiga byose akankurikira uwo nguwo niwe nzakubira. Aba bantu rero batasize byose nibo bavuye mu Egiputa batarangije imibyizi yo kwa Farawo. Ndabaha urugero rw'umuntu umwe mu itangiriro wagiye atarangije imibyizi. Mwumve n'uburyo byamugendekeye. Umugabo Yakobo yamaze igihe kinini imyaka 14 yose. Imyaka 14 atendera Rasheli. Imyaka 7 imwe yatendeye Rasheli bamuhareye. Indi myaka 7 atendera Rasheli baramumuha. Arangije mu kugenda kwe asezera kuri abani aragenda ajyana n'umugore we n'abaja n'amatungo ye byose arabitwara. Ariko Rasheli yanga gusiga byose. Rasheli aza kugira inama mu mutima wiwe afata ikigirwamana cyase. Ntiyigeze atekereza ngo avuga ati se ko njyanye n'umugabo uwakwizera ko njyanye n'umugabo nkizera Imana ye. Ubundi Bibiliya itubwira ko kwifuza ashobora kora subscribe mu data. Amazina yanjye nitwa Alphonse Ndamyimana, ndi umukristo wo mu Gatenga kuri ADEPR ya Gatenga. Ndirimba muri korali yaho yitwa Holy Nation cyangwa se ishyanga ryera. Nejejwe n'Imana impaye mwanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo kuri Nzaramya TV. Hanyuma reka dusenge Imana dukomeze dusoma ijambo ryayo. Data twese turagushimiye kuduhaye umwanya wo kumva ijambo ryawe. Reka twongere kumva kugirirwa neza nawe. Reka buri wese ufashe uyu mwanya wo gufungura iri jambo ry'Imana uriyicamo yongere kumva hari icyo yungutse mu bumenyi bw'ijambo ryawe. Yongere kumva hari impemburo abonye. Buri wese mwami yongere kunezezwa nawe. Reka ijambo ryawe rigume ku nkingi z'umutima w'abaryumva kandi rikomeza abantu bawe. Urakoze kuko uri kumwe natwe icyo ni kibi cyawe. Amen. Turasoma mu gitabo cyo kubara. Igitabo cyo kubara ibice 25. Turahera ku murongo wa mbere. Abisirayeli baguma i Shitimu. Abantu batangira gusambana n'abamowabukazi kuko babararikiraga ngo baze mu itamba ry'ibitambo by'imana zabo. Abantu bagatonora bakikubita hasi imbere y'imana zabo. Abisirayeli bifatanya na Bali y'i Pewori, bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati teranya abatware b'abantu bose umanike abakoze ibyo imbere y'Uwiteka, kuko imbere y'Uwiteka kuzuba kugira ngo uburakari bw'Uwiteka bwinshi buve ku Bisirayeli. Mose abwira abacamanza b'Abisirayeli ati umuntu wese muri mwe yice abo mu nzu abo mu bantu be bifatanyije na Bali y'i Pewori. Ijambo tugiye kuganira rifite teme cyangwa se umutwe w'amagambo tugiye kuganiraho n'abantu bavuye mu Egiputa batarangije imibyizi yo kwa Farawo. Ni ijambo rigoye kurisobanura ngo umuntu ahite arirangiza, ariko ni ijambo rirerire kugira ngo umuntu arisobanure. Wakwibaza uti se ni gute umuntu yavuye muri Egiputa atarangije imibyizi yo kwa Farawo? Iyo usomye neza Bibiliya uhereye hano turi kuri izi nkuru zo mu Egiputa, uhereye hano mu gitabo cyo kuva, Abisirayeli bageze ku nyanja barebye imbere babona ni inyanja, barebye impande babona ni imisozi miremire, bareba inyuma bakabona hari ingabo za Farawo. Barangiza bagahindukira Mose bati Mose koko ubu noneho bimeze bite?
Uwiteka yahitaga abana na Mose bakabasha ku akabasha kubatabara ku nyanja. Imana yabwiye Mose kuramvura inkoni hejuru y'amazi, Abisirayeli babasha kwambuka. Ayo ni amagambo benshi tuzi mu ndirimbo, hirya no hino bavuga butumwa benshi bagiye bayasobanura. Hanyuma njyewe icyo ngira ngo tuganireho, turagira ngo tuganire kuri izi mpamvu z'abantu bavuye muri Isirayeli, bavuye muri Egiputa, bavuye muri Egiputa ariko bakavayo batarangije imibyizi yo kwa Farawo. Abangaba nibo bageze mu butayu barangije umwumu bishe, batangira kubwira Mose bati ese Mose watujyanaga he? Ntago uzi ko kwa Farawo muri Egiputa hari amadegede, none tuzanye kwicwa n'umwuma twe n'abana bacu hano muri ubu butayu? Batangiye guhita bakungura bya bindi batasoje gukora byo kwa Farawo. Ibyo bahise babikumbura bituma batangira kubwira Mose bamwibutsa ibyahashize. Nyamara ntabwo ari uko kwa Farawo aho bari bari mu Egiputa ntabwo ari uko hari heza, ahubwo hari habi, naho hari mu buretwa. Tekereze aho abantu bategekwaga kubumba amatafari ariko ntibabahe n'amazi yo kuyabumba, kandi amazi ahari. Byari imirimo y'uburetwa, byari imirimo y'agahato itoroshye, ariko Abisirayeli ntago babyitayeho. Bahise bahagurukira Mose batangira kumubwira ati ese Mose urabona ni iki cyatumye udukura muri Egiputa, ni iki cyatumye udukurayo? Iri jambo turagenda turihuza n'isezerano rishya turimo twebwe, turagereranya n'abantu bagira ubuntu kubwo kwizera. Bibiliya ni kwitubwira ngo twagire ubuntu kubwo kwizera. Bamaze kugira ubuntu kubwo kwizera binjira mu nzu y'Imana. Bamaze kwinjira mu nzu y'Imana ariko binjira badasize byose, kandi Yesu we yaravuze ngo usiga byose akankurikira uwo nguwo niwe nzakubira. Aba bantu rero batasize byose nibo bavuye mu Egiputa batarangije imibyizi yo kwa Farawo. Ndabaha urugero rw'umuntu umwe mu itangiriro wagiye atarangije imibyizi. Mwumve n'uburyo byamugendekeye. Umugabo Yakobo yamaze igihe kinini, imyaka 14 yose, imyaka 14 atendera Rasheli, imyaka 7 imwe yatendeye Rasheli bamuhareye, indi myaka 7 atendera Rasheli baramumuha. Arangije mu kugenda kwe asezera kuri abani aragenda ajyana n'umugore we n'abaja n'amatungo ye byose arabitwara. Ariko Rasheli yanga gusiga byose. Rasheli aza kugira inama mu mutima wiwe, afata ikigirwamana cyase. Ntiyigeze atekereza ngo avuge ati se ko njyanye n'umugabo, uwakwizera ko njyanye n'umugabo nkizera Imana ye. Ubundi Bibiliya itubwira ko kwifuza kw'abagore kuva ku bagabo babo. Ariko ntiyigeze atekereza ngo avuge ngo ese ko njyanye n'umugabo ku kwifuza kwanjye ariho kuri watuza. Ahubwo yahise atekereza kujyana ibigirwamana bya se, bivuze ko atarasize byose, ahubwo hari ibyo yifuje kugenda ajyanye. Iki kigirwamana yarakijyanye, ise nawe arebye akibuze agira ubwoba bwinshi, yibaza nimba Yakobo ari wowe umwibye. Biramuyobera, bituma ise ahita afata umwanzuro ako kanya, afata abagaragu bakurikira Yakobo. Bageze mu nzira bahuye na Yakobo, Yakobo ahita yibaza ati ni iki gitumye unkurikira gutya? Ati Imana ya data itaza kubana nanjye, umukumbi wawe wungukaga umunsi ku munsi, nabanye nawe, amatungo yawe narayoroye arororoka, Imana ya data yabanye nanjye. Ndahamya neza ko iyo atabara Imana ya data yabanye nanjye, ntago mba narabashije kuva imbere yawe. Uko niko Yakobo yasubije Labani. Rasheli yakomeje gutsimbarara agumana ikigirwamana cya se. Uko niko abantu benshi bakomeje gutsimbarara, baguma mu rusengero kandi baraguze.
uko niko abantu benshi bakomeje gutsimbarara mu rusengero baguma mu rusengero kandi baterekera biteye agahinda kuko ntago batekereza ku mubabaro ya Yesu mu isi yaje aribashaka ntago rasheri yigeze atekereza ku myaka 14 Yakobo yamaze ari wakene iyaba bene data abakristo benshi batekerezaga ku mibabaro ya Yesu byabateye kongera kwitekerezaho kwezwa kukaba mu mitima yabo hanyuma imibyizi yo kwa Farawo bagahitamo kuzinukwa cyangwa se wakumva ko ari ngombwa ko usubira kuyirangiza ukajya kuyirangiza ariko udatukishije izina ry'Imana benshi batukishije izina ry'Uwiteka kubwo kuba batararangije imibyizi yo kwa Farawo bananiwe gusinda bakiri muri Egiputa baza gusinda bageze mu rusengero bananiwe gusambana bakiri muri Egiputa baje gusambanira mu murimo w'Imana ibi bintu biteye agahinda bene data iyo usomye aha tumaze gusoma muri iki gitabo cyo kubara ibice 25 Uwiteka yahise amagara Mose kubw'uburakari bwinshi aramubwira ati reba abantu bose bifatikanyije n'abamowabu bakajya bagasenga bari bandi bakajya mu busambanyi abo ngabo ubarebe nuranyuza ngo bamanike kuzuba ngo kugeza uburakari buzashirira iyo ukomeje ugasoma usanga hari naho none Uwiteka yabohereje mu mugiga kubw'uko bakomeje gukora ibyangwa n'amaso ye bari mu kandi bagaragaza ko bari mu murimo wayo haraho bakomeje ubusambanyi ndetse umwe ngo yinjirana n'umumo wabukazi mu ihema ry'ibonaniro Fenehasi mwene Eleyazari akimubona akubita icumu ngo arahinguranye ngo rifata n'uwo hasi ibyo byari bitewe n'uburakari bwinshi yari afite ifuhe mu murimo w'Imana yumva arafushye uburakari bwinshi akimara gukubita icumu rihinguranyije wo hasi Uwiteka yahise avuga ati mbonye umuntu ufuhira umurimo wanjye ako kanya mugiga ikurwa mu Bisirayeli ariko kandi nubwo mugiga yakuwe mu Bisirayeli ntago byabindi byo bakwiye kwa Farawo ntago bari babisize bari babikomeza nicyo cyatumye bakomeza kujya bagenda bagera imbere ugasanga hari ibyo bakoze bidatunganiye Uwiteka bene data dukwiye kuzinukwa byose ndetse tukareba ibyo twabagamo kera tukabireba nk'ibibambwe hanyuma nabyo bikatureba nk'ababambwe kubwo gukurikira Kristo ku cyigisho cya mbere nacishije hano kuri icano ya Nzaramya TV twaganiriye ku mugabo witwa Sauli ari we waje guhindurwa Pawulo akimara gutungurwa n'umucyo yasize byose nta na kimwe yigeze akomezanya yasize byose yinjira ari mushyashya nicyo gituma rero dukwiye gusiga byose bene data dukwiye gusiga byose tukamenya ko mu nzu y'Imana nubwo twaje mu nzu y'Imana Imana twize ibasha kuturemera n'ibidahari tukabasha kubigera ibintu byose duhura nabyo ibigeragezo duhura nabyo ntago byakaduteye gusubira mu Egiputa cyangwa se gutekereza mu Egiputa ahubwo twagakwiye guhora twizeye umusaraba wa Kristo ni kenshi duhura n'abantu mu rusengero mbere Menya ubwenge iyo umuntu yakubwiraga ngo ni umukristo byaguhagisha indi sura wahitaga umufata mu yindi sura iyo umuntu yazaga ati njye ndi umurokore ndi umukristo wabashaga kuba wamusigira imfunguzo z'inzu yawe utanamuzi ariko ikintera agahinda muri iyi minsi usigaye uvuga ngo uri umukristo abantu bagahita bavuga ati ni wa mutekamitwe byatewe n'iki ni abantu bavuye mu Egiputa batarangije imibyizi yo kwa Farawo bashaka kuza kuyirangiriza mu nzu y'Imana abo ngabo nibo batumye umurimo w'Imana utukwa ku bwabo nyamara bene data reka mbabwire nubwo bimeze gutyo nubwo babikora nubwo imibyizi yo kwa Farawo bashaka kuyikomerezanya muri Isirayeli kandi byitwa ngo bavuye mu Egiputa ntago ari uko bizakomeza kuko Bibiliya irambwira ngo urabikora nka kwihorera ukagira ngo mpanye nawe
ntago uwiteka ahwanye n'umwana w'umuntu bene data. Ntago uwiteka ahwanye n'umwana w'umuntu. Nicyo gituma dukwiye kumaramaza tugakizwa, tukareka byose, tugasiga byose. Undi muntu ngiye kubaha urugero wavugwa muri Bibiliya ariko wavuye mu Egiputa ntasige byose. Turavuga ku mugabo witwa Dawide, buriya nawe ntago yasize byose. Ariko munyumve neza bene data, Dawide igihe yagize ntasige byose ni muri cya gihe yabashije gutambuka ari umwami, yarahamagawe akimikwa kuyobora ubwoko bw'Imana, ariko arangije kuko atasize byose. Abonye Mukawuriya yumva aramukuruye. Kubera iki? Ntago yasize byose. Dawidi hariya yaje kubwo kudasiga byose, uriya mwuka wo mu Egiputa waramukurikiranye, bituma abasha no kwica Uriya kugira ngo akunde arongore umugore we. Ariko amaze gusiga byose, Dawidi amaze gusiga byose, hari amagambo nkunda yagiye yandika. Aleluya. Hari byinshi yagiye avuga amaze gusiga byose, kuko Dawidi amaze kwisobanukirwa Natani akimara kumurondora, yahise avuga ati, Mana noneho eza umugaragu wawe aca bugufi. Kandi ikintu nakundiye Dawidi yarihanaga kamaramaza, nicyo cyatumye abasha gusiga byose. Saha izi ngizi hari indirimbo nyinshi cyangwa se hari byinshi tuvuga kuri Dawidi, tukavuga ngo atubere urugero. Kubera iki agomba kutubera urugero? Dawidi yihaniraga kureka, icyo yakoze ntiyasubiraga kugikora ukundi. Hari Zaburi yagiye yandika nyinshi zitandukanye, yagiye uhereye ku Zaburi ya 23, hariya yari yaramaze gusiga byose. Arangije avuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Kubera iki? Bya bindi byose yari afite yarabisize abiterera iyo ngiyo. Arangije ahubwo ahanga amaso ku Uwiteka aravuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye ntacyo nzakena. Ni ukuvuga ngo yaramaze kumenya ko bya bindi yajyaga agendana nabyo bitagifite umumaro, ahubwo aravuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Arangije avuga ngo njyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ngo njyane iruhande rw'amazi adasuma, ngasubiza intege mu bugingo bwanjye. Ibyo byose yabivuze kuko yari amaze gusiga byose, ahabwa izindi mbaraga. Dawidi ndamukunda cyane, amaze gusiga byose yanditse Zaburi nyinshi zigiye zitandukanye, ariko iyo mvuzeho ni ya 23 avuga ko Uwiteka ari we mungeri we atazakena. Reka nongere mbahe urugero rw'undi muntu muri Bibiliya wemeye we agasiga byose. Yasize byose bimuhesha ndetse no kuba n'uyu munsi tumuvuga tukatangaza amakuru menshi kuri we. Nusoma mu gitabo cya Rusi uzasanga Rusi yaremeye agasiga byose. Rusi mbibutse ko ntabwo yari umunyayisiraeli, ahubwo Rusi yari umukazana w'abanyayisiraeli. Rusi akimara kubona ko nyirabukwe Naomi amusomye amusezeyeho, yariyumviriye, arangije aravuga ati ntabwo bikwiriye gusigara. Ahita abwira Naomi ati aho uzajya niho nzajya, Imana yawe izaba Imana yanjye. Yemera gusiga byose, aravuga ngo Imana yawe izaba Imana yanjye. Naomi aramubwira ati ese Rusi, kuruzi ko abana banjye nta wundi muhungu nsigaranye ngo wenda zagucikura, ubu naho nabyara ntago wazamutegereza, waretse nkagenda nawe ugasigara. Rusi arabyanga aratsemba kuko yari yemeye gusiga byose. Nicyo cyatumye Rusi aba nyirakuruza w'amahanga. Rusi niwe waje kubyara Obedi, Obedi abyara Yesayi, Yesayi abyara Dawidi. Igisekuru cya Rusi nicyo cyaje guturuka mu mwami Yesu Kristo, kuko Rusi yemeye gusiga byose. Imana ishimwe cyane bene data. Hano rero twaganira amagambo akomeye afite tema ivuga ku bantu bavuye muri Egiputa badasize byose.
batarangije imibyizi yo kwa Farawo hanyuma bakaba bashaka kuyirangiriza mu rusengero. Aba bantu reka mubwire ibintu uzabasangaho, uwo nuzajya umubona mu rusengero ujye ugenda gakeya ujye uvuga ati uyu nawe burya yavuye mu Egiputa atarangije imibyizi yo kwa Farawo. Ibyo ntibizakugushe kuko uzahura nabo kenshi cyane. Icya mbere, umuntu wavuye mu Egiputa atarangije imibyizi yo kwa Farawo ntago uzamutegaho kumva ijambo ryiza mu kanwa ke. Abari mu rusengero yitwa umukristo ariko ahorana umunabi mu kanwa ke. Uwo munabi rero uturuka kwa Farawo, kuko hari ibyo duhabwa tukimara kugera mu nzu y'Imana. Kubwo kwizera hari umunezero duhita duhabwa tugeze mu nzu y'Imana. Uwo munezero nimba utarakugezeho rero ntabwo uragera mu nzu y'Imana, ntabwo umucyo wa Kristo urakumurikira. Icya kabiri, uzasanga mu rusengero harimo umujura kandi yaje mu rusengero. Uwo nawe abatararangije ya mibyizi yo kwa Farawo. Kubera iki? Iyo umuntu ahamagawe na Kristo agasiga byose, ubujura ntibumubaho. Icya gatatu, uzasanga umuntu wavuye muri Egiputa atarangije imibyizi yaho akaba akiri mu rusengero, uwo muntu uzasanga ari wa muntu utari umwizerwa bitewe n'ingeso ze mbi zitandukanye. Uzasanga umuntu wavuye mu Egiputa atarangije imibyizi yo kwa Farawo, uzasanga adiakona ariko kandi akiba. Uzasanga aririmba ariko yahura n'akabazo gatoya ati kanje kubaza uburyo bimeze. Abo bantu bigaragara ko bavuye mu Egiputa ariko batarangije imibyizi yabo. Noneho ikindi uzasanga ku muntu wavuye mu Egiputa arangije imibyizi yaho agasiga byose akavuga ngo ndaje, uzasanga agira ishyaka mu murimo w'Imana. Icyo ni icya mbere. Uzasanga agira umuhati. Reka mbahe urugero ku mugabo Phineas mwene Eleazari. Eleazari yari umutanzi. Phineas yasize byose, yavuye mu Egiputa avuyeyo nta mwenda yari abarimo. Nicyo cyatumye agira ifuhe ryinshi mu butayu. Havuga ati koko birakwiriye ko ibi bibera mu nzu y'ibonaniro, birakwiye ko ibi biba mu nzu y'Imana. Afata icumu aragenda arakubita arahinguranya, Uwiteka ahita avuga ati mbonye umuntu. Kubera yari yavuyeyo arangije imibyizi yo kwa Farawo. Mu rusengero rero uyu muntu uzamubwirwa n'iki? Mu rusengero uzamubwirwa n'uko agira umutima w'ubugwaneza. Ubu bugwaneza abukomora kuri Kristo yakurikiye. Mu rusengero uzabibwirwa n'iki? Uzamubwirwa n'uko uyu muntu yita ku bakristo nimba ari umudiakoni, uyu muntu yita ku ntama nimba ari pasiteri, uyu muntu nimba ari umushumba aharanira kugira ngo amenye amakuru y'intama ashumbye. Kandi abana n'abantu bose amahoro. Kubera iki? Yasize byose, ntaki kimukururira kujya mu Egiputa. Nta kintu na gito yumva cyamusubiza inyuma. Nta makuba nawamaganya ahamanya na wa muririmbyi uvuga ngo nta bya none nta nibizaza byazantanya na Yesu. Kube yasize byose yumva ahamanya n'umutima wiwe ko nta kintu na kimwe kigomba kumusubiza mu Egiputa. Ubundi ku muntu wasize byose ntaga makuba amutera gusubira inyuma. Oya, nasomye Bibiliya nsoma umugabo witwa Stefano, niwe mudiakoni wa mbere wabayeho. Stefano yari umusore, hanyuma aza guhura n'abariya bafarisayo bamuhora gukurikira Kristo.
amakuba yanyuzemo kugira ngo aterwe amabuye arinda apfa ntago byamukwiye kuri Kristo, kuko yari yarasize byose nta cyamukururiraga gusubira mu Egiputa. Ahubwo bamuteraga ibuye bikamuhesha kongera kwizera, bamukubita ibuye ati mana tubababarire kuko batazi icyo bakora, bamutera ibuye akumva muri we arasingiye, bamukubita ibuye akumva akabona nimeregera cyane beneza. Undi mugabo njye nsoma amateka ye nkumva ndanezerewe cyane, nasomye amateka ya Yohana numva noneho numva mbaye mushya, numva ndatangaye cyane. Yohana niwe muntu muri Bibiliya bamujyanye ku kirwa Ipati, ariko arushaho kunezezwa n'uko bamujyanye ku bwa Kristo. Ariko kandi bene data, iri jambo na Kristo yararivuze muri Matayo ibice bitanu, yaravuze ngo muzishima ubwo bazabarenganya babaho babampura ngo kubera ko ingororano nyinshi mu bwami bwo mu ijuru. Yohana we rero naratangaye, bamujugunye mu ngunguru y'amavuta ari umusaza avamo ari umusore. Biratangaje cyane. Nuko mereke we yasize byose ajya mu ngunguru y'amavuta abasha kuvuga ati nizeye Kristo. Aya mavuta nubwo baba bayacaniye amezi abiri ari ku muriro akaba yarabize gute, ntago yantera kurekura Kristo nizeye. Abasha kuvuga ati no mu ngunguru y'amavuta mbasha guhamya Kristo. Kubwo gusiga byose naratangaye. Umugabo witwa Petero kubwo gusiga byose bagiye kumubamba, arangije aho ati si byiza ko mumbamba nk'umwami wanjye. Umwami wanjye yabambwe adupfira, njye muni mumbamba nk'umwami wanjye ndapfira, ahubwo njye mumbambe ncuramye. Kubwo gukurikira Kristo yumva ni ishema, aleluya, yumva ni ishema ryo gupfapfiriye ubutumwa bwiza. Bene data, ndagira ngo dusenge dusaba Imana kugira ngo ibahe imbaraga, hanyuma n'umuco wongere kubamurikira kugira ngo mubashe gusobanukirwa nimba koko mwarasize byose. Kandi ku ngero nabahaye niho ubasha kureba neza ukamenya ese nasize byose, ese umutima w'ubugwaneza ndawugira. Nimba utagira umutima w'ubugwaneza, menya ko hari ibyo utasize, munabi ntago wabusize. Nimba ugikorakora, menya ko ubujuru utabusize. Nimba ukibona umugore w'abantu ukamwifuza, menya ko utasize ubusambanyi. Nimba ukibona umukobwa ukamwifuza, menya ko utasize ubusambanyi muri Egiputa. Nimba ukirwara ukajya kwa muganga ari uko uvuye kubaza ahandi hantu, menya ko hari ibyo utasize. Hari ibyo utasize, niyo mpamvu ugomba gusiga byose ugasingira Kristo, ukizera Kristo, ukavuga ngo no mu makuba yanjye mbasha kubana na Kristo. Kera ntabwo ari kera cyane, n'ejo bundi nko muri 2017 nagiye kwa nyogokuru hirya mu cyaro arwaye, hanyuma bazana umuntu ngo ni umuganga uramuvura atanga imiti, yangezeho ndamubwira ati ntabwo nakira imiti. Hanyuma amaze kumubwira ko ntari buyakire, arambwira ati wanze imiti, ati kandi muzaza kunshaka mutakimbonye. Ababwira ati ntabwo nshobora kuza kugushaka. Iyo kuva uwo munsi ntago nigeze mukenera. Kuko navugaga ati Imana nizeye, Imana nizeye, ibasha kundinda idakoreye mu iyi miti y'uyu muntu. Kuko hari umuntu ureba, mbega kubwa wa mwuka uri muri wowe kubwo kwizera, ugahita uhamanya nawo ko uwo muntu udakwiye gukorana nawe. Uwo mwuka umurimo nuko urimo ukabona ko bitandukanye. Nicyo gituma hari uwo muhura kandi nanone ukabasha guhita ukumva wongeye kunezezwa n'Imana, ukumva nyine urahembutse kubw'ibyo akubwiye, ukumva insuhuzanyo yawe niye biguhesheje kumva wishimye. Reka dusenge Imana tuyibwire kugira ngo idukomereze amaboko kandi iduhe imbaraga
zo gusiga byose itunesheze. Alleluya. Imana aba ari yo kutunesheje zatubashe kwakira ibyiringiro byacu. Nasomye mu Baheburayo soma ijambo rikomeye rivuga ngo kwizera ni ukumenya udashidikanya ibyiringirwa ko bitazabura kuba. Hanyuma abizera bose ibibazo bahura nabo mu rugendo abenshi ntago ari bose, hari benshi bizeye bataramenya. Abo bizeye bataramenya rero bahura n'ibibazo byinshi bitandukanye. Niyo mpamvu dukwiye kumenya hanyuma tukizera, bikaduhesha gusiga byose. Na utarasiga byose birashoboka ko wasiga byose, kuko umuntu wese uhumeye ku mwuka w'abazima ni umukandida w'ubugingo. Hanyuma umuntu wese wapfuye rero ntago byamworohera, nta nubwo bishoboka ko yagaruka kugira ngo yihane. Ariko wowe ugihumeka ugifite umwuka w'abazima uri umukandida w'ubugingo, ntago waciriweho iteka. Ukwiriye kumenya, wamara kumenya ukizera, bikaguhesha kugira ngo nawe ube umuraganwa na Kristo. Reka dusenge Imana. Data, twumvishe ijambo ryawe, tumenye ko hari byinshi bikomeza kugenda ku bakozi bawe cyangwa se kubitwa abana bawe, kuko hari ibyo batasize. Hari ibyo basize kubwo kutamenya. Nasomye ijambo ryawe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, rambwira ngo nzi ko mwabikoze mutabizi. Hari ababikoze batabizi, ariko uyu mwanya ndakwinginze kugira ngo wese imitima yabo, imbaraga zawe zibabeho. Reka gukora kwawe mwami kubabeho, reka ubamurikire hanyuma babashe kumenya. Nibamara kumenya bahabwe kukwizera, bagendane nawe ari amahoro, ubuzuze umwuka wawe wera, imbaraga zawe, umwuka w'ubugwaneza ubabeho, kubw'urukundo rwawe Kristo. Reka umucyo wawe ubamurikire hanyuma babashe kugendana nawe ari amahoro masa. Mu izina ryawe rero ndakwinginze kugira ngo buri mwumwe wumvishe ijambo rimubere inkomezi, utarasize byose rimuheshe kugira ngo agire ibyo asiga, kandi n'uwasize byose kubwo kugukurikira akaba yaravuye muri Egiputa avuyeyo, uwo nawe umukomereze amaboko, umwongerere imbaraga no gukomera. Tugushimiye ko ari wowe uri kumwe natwe, kandi uzakomeza kubana natwe. Reka imbaraga zawe zigendane natwe. Urakoze. Amen.